Abo barimo ba Lamptey, nabonye ano makipe amaze kumenya bano bakinnyi ba APR, cyane cyane nk'uyu Lamptey. Buriya Lamptey udashaka kwakira, kuko Lamptey afite ballon ari dangerous nyine, yayitanga neza, ariko ni umukinnyi utari uwa contact. Niba umukozeho birarangiye, ntimuri buhure ngo muhure muri duel agire ikintu agukoraho. Reka nibutse ngo ni umukinnyi Ashanti Kotoko yari yashyize ku rutonde rw'abasezererwa. Harya yari abariho. Kandi ngo niwe uhenze muri APR, uko amagambo ndimo kuyumva. Niko bivugwa ngo niwe Umukinnyi uhembwa w'igitangaza menshi. cyane, ngo yigeze kujya muri CAN, gukina muri CAN. Niyo mpamvu bavuze nti ndavuga amagambo akomeye. APR iri mu bice bibiri: hari igice cy'umutoza, hari ibyo umutoza atahakana. Ejo nashyize kuri X, ndavuga nti APR kuki itakinisha abakinnyi benshi yakinishaga ubushize kugira ngo APR itware igikombe cya shampiyona? Kanyizo, ikipe yatwaye igikombe irahari ubushize, kuko twijejwe ibintu bidahari by'icyuka byo kubeshya abaromera. Pichu ntakwiriye gukina kubera ko umu agent wa Lamptey wamuriyeho injawuro. Pichu nahaguma, Lamptey nta mwanya azabona. Hari umuntu wibukaga Pichu? Kandi habari za ndani, umuntu yarambwira ati Pichu nta release leta arahabwa. Yararakaye gusa arivumbura. Kazo ntabwo bayimuhaye. Ukurikirane, umuntu yarambwiye ati ndaguhama za ndani nzi. Umutoza yaramusuzuguye, amutesha agaciro, amubwira ko yazamukinisha kuri gatatu atamukeneye. Ariko urumva umutoza nawe yumvishe amabwire Njyewe yo kumwuhura, yo kuvuga ngo na urumva hari campagne tutamenye. Uko mbibona ubu mbikurura, Pichu nakomeza gukina na Shaibobu na Rwanga, abandi bashya baje ntibazabona umwanya. Muri kumwe na tugendane neza, munyumve njye neza. nawe ndabyumva. Tugendane. Nkagiraho n'amatsiko ehe. Iyo médiane niyo yatwaye igikombe, iyo médiane yagiye muri Mapinduzi Cup ikina neza, baremera pe abayikurikiye Zanzibar. None Lamptey wari ku rutonde rw'abirukanwa azabona umwanya gute kandi Pichu ahari naruboneka? Nk'ubu Ruboneka ntabwo yakwisobanura, ariko tutekereze kuki Ruboneka Nawe baje no kuki Ruboneka hengekwa? Baje no kumuvanamo, bashyiramo muzungu. Kuki Ruboneka hengekwa bikanamunanira gukina? Bikanamunanira. Afite umwanya we, nomero 8, akina neza. Ariko urashakira Ariko umwanya. Kubera injawuro. Shakira umwanya. Urashakira umwanya Dawuda. None se Kazuba? Waje ari umukaseri. Untege amatwi unyumve neza. Dawuda yaguriwe iki? Si umukaseri kuri gatandatu? Birangira yimuwe bajya ku None munani. kuki se bamusunika ku munani? Niba ananiwe gukina gatandatu yaguriwe, najye kuri benshi, Rwanga asubirane umwanya, ariko Ruboneka yo kuba victime. Icyo ndacyumva. Asubire Ariko kuba se ku kora mwanya. umwaka wa kabiri wa Ruboneka. Unyumve neza. Tugendane, unyumve. We kunyumva nk'umufana, unyumve nk'umunyamakuru. Dawuda Yusuf twabwiye ko ahaje umukaseri hatari uvuye muri Ghana. Cyane, uvuye Ireba muri indeshyo n'imbaraga z'umubiri, mbona ko bitari bushoboke. Uvuye muri Samaratex. Keretse kuba akora ibitangaza. Ibyo natekereje nibyo byabaye. Nigeze no kwandika kuri X, abantu bantera amabuye. Uko mbibona, Rwanga azasubirana umwanya we. Wigeze kubona ibyo ngibyo, Kanyizo? Nabibonye cyane. Ukunda kubona ibyo na posting. Ntibyatinze, Rwanga asubirana umwanya we. Bivuze ngo twakinzwe ibikarito, ikipe irahangikwa, iribwa pe. Ubu birasaba kuvugisha ukuri. Hano umuyobozi twabivuganye haravuga reka ati abakinnyi dufite baroroshye kurusha abo twari dusanganywe, uretse gusa gukunda abakinnyi bashya, ariko abakinnyi dufite baroroshye. Pichu umutoza yamugiye mu matwi, ntiyamenya ibyo ari byo. Uyu munsi Pichu arakenewe. Niba urimo kureba ko APR ikina, Pichu arakenewe, afite umwanya. Niyo atabanzamo yasimbura. Umutoza ati: "Yewe rwose sinkukeneye keretse ukiniye kuri gatatu." Nibyo navuga ngo byica umupira wacu. Nanjye nemera badushinja, ubu ndimo kubibona neza. Uyu munsi umukino utaratanze ijaburo aravugwa nabi, itangazamakuru rikamwataka n'abantu bakagera muri icyo kigare. Nkubwiye kuri Kawunga, Kawunga arashaje, ntava aho ari. Muri Rusiro ntumubona? Match ya Rayon Sport ntibabonye Kawunga yagoye Rayon, yatsinze bigoranye. Match nayirebye yose. Hari abakinnyi rero barenganye rimwe na rimwe bazira ubusa, kubera ko uwinjira uragomba gukina niyo yaba adashoboye. Nicyo cyabaye kuri APR. Twizeye ko APR izanye abakinnyi bakomeye kandi boroshye, none bituma n'aba APR bari basanzwe rwose badakomeye. None se mpere kuri Mamadusi, APR ishaka kujya mu matsinda igura umukinnyi mu ikipe nka Musanze. Shampiyona ya Mauritania yoroshye, shampiyona ya Mauritania, shampiyona zikomeye muri Afurika, Mauritania uyumvamo? Shampiyona Mamadou ikomeye. yaguzwe mu ikipe ya gatanu. Niko nanjye kongeraho muri ni shampiyona. Ushobora guha Mamadou umuntu. Sy ubona uyu munsi, ubona ni umwataka wa katakira APR no mu busanzwe, umwataka ukomeye cyane, avuye mu ikipe ya gatanu muri shampiyona Ya Mauritania. Ya Mauritania. Twumva amazina Lamine Ba, Lamine Ba, tuyumva ayo mazina tumvaga ari ibitangaza. Lamine Ba kinakora neza. Ntaranyemeza, ntaranyemeza. Nta pasi ya nyuma na atakaza imipira, ariko twaragiye. Icyo cyuka kiragenda gikwira mu bantu cyo kubabeshya ko APR yaguze abakinnyi bakomeye. Ndakubaza. Ni abakinnyi basanzwe Lamine cyane. Bana Shaibubu nk'ungubu. Kuri za nkoni za Shaibubu ya mikwagiye kuri kuri hagati ya polisi Nyamirambo. Oya, no, reka nkwibutse uri kamba wamaze Ariko babanje kutwinjizamo umwuka wuko Shaibubu arashaje, arakambakamba, nave mu uri kamba wamavunika, Shaibubu agafata Shaibubu inshingano. yishakira ikipe, Yatsinze ibitego aragenda. 6. Ubanza na umu agent niwe washatse ikipe. Ngenda byibuka twahuriye kuri Kimihurura, Shaibubu aje kubwira ku buyobozi bwa APR yuko yabonye indi kipe. Aje ku nyine baje gusozanya neza ngo yigende. Shaibubu navemo ku 10, Ruboneka ku 8, Najya ku wamuhengeka ruhande. Kuko abantu benshi baramwemera, bazi ubushobozi bwe. Ahubwo ya ape nibyo, kuko haje Ramte ku 8, Dawuda biranze kuri 6, Rwanga aragarutse. Ramte nta mwuka, byaragaragaye ko nta mwuka afite guhera muri CECAFA. Lamine Batwari dufitiye amatsiko nawe, uretse kuvuga ngo Piramide yari itsinze igitego na pasi imwe yatanze kuri Azamu match ya Cyamazi, Ramte ntiyatsinda igitego. Ibaze muri match zirenga 10 ugasanga urashakisha So nikora ko uramurika nk'umurika itoroshye. Nikora ko yadushyiyemo etincelle. Dushyiremo match ya APR na Rutsiro. Niyo ngo niyo match iri hasi. Ubwo urumva ikintu nshaka kukubwira rero, habaye intambara ikomeye cyane yo kugira ngo Suwana akine, Yunusu arengana. Ntabwo nemera ko Yunusu umwicaza, uramwicaza iki kugira ngo uwariye amafaranga ya Suwane, Suwane nawe akine? Ariko nta kintu kidasanzwe Suwane akora kiza. Oya, ibyo akora Yunusu yarabikoraga. Yarabikoraga. Ndashaka kwereka uburyo ikipe yahombye. Uwakabaye akina agerageza ni Dawuda, nawe ushobora gukina nyine mu gihugu cy'abatabona, ufite ijisho rimwe aba ari umwami. Niko kantu nshaka. Ariko none si uwo Dawuda ko adashobora gukina umwanya yaguriwe, Ruboneka akazi akarengana, uwo Dawuda ntibakomeye wamuguriye kuri 6, Rwanga nicare, Rwanga arabona umwanya w'iki? Ariko kubera ko uwo Dawuda abantu babeshywa ko akomeye, 6 iramunanira, ngo akina ngo 6 igezweho, agiye ku 8, ku 8 nawo nta mwuka, umutoza yamwica. Ubu mu magambo asobanutse, nta bakinnyi APR ifite bakora Ikinyuranye. Bagira icyo bayifasha. Nijya mu matsinda, ndabisubiramo, byari kuba ari umuhate n'amagambo y'umuriro umugabo w'ingabo yabashyizeho. Yaravuga ati ntimushobora gutsindwa na Zambia kuba mwaratsinzwe igitego match ibanza. Ubu ntituri kubibona se harimo amagambo y'umugabo w'ingabo n'ibyo babategeye simbizi, niyo kintu cyasunitse APR ikuramo Yitwara neza Azamu. imbere ya Zamu. Irahatana, iragerageza, ariko kubera abo bakinnyi basanzwe ntabwo bari gukuramo Piramide. Piramide yatweretse ko atari yayindi y'umwaka ushize, nawe ntibaza ari umunaniro, yari Piramide itarya idakangana. Kanyuzori Kayiro turya Turya 6. 6 nayo mparyamye rwose. Ntabwo iriya Piramide yari iryanaga nki shampiyona yabaye ndende cyane, yari irushye. Ariko noneho tuje muri shampiyona, abo bakinnyi bashya ntibatwiyereke muri shampiyona, siyo yoroshye se? Ariko abantu ngo urabona ngo abakinnyi ngo muri Champions League ngo baragurukaga cyane. None se turimo kubakora Rayon Sport kubera morali ya prime nibyo bahabwa, Rayon Sport yagurukanye. Ariko se uyu munsi bazajya gukina shampiyona umugabo w'ingabo yavuganye nabo? Ntabwo bishoboka. Shampiyona Ntabwo buri Petro match 5. bavugana. No, ubu nibwo tukeneye kumenya ubushobozi bwa Lamine Ban. No, arasanzwe cyo ngo arajya gukina Olympique n'ikintu, umukinnyi usanzwe. Uyu Mamadou Sy ni umukinnyi wakina mu kipe ntoya nka za Rutsiro, Amagaju, si urwego rw'iki na Rayon yakinamo. Inde? Mamadou Sy ni umwataka usanzwe, wera kwibeshya kubera ko ari umunyamahanga. Dukunda abanyamahanga, nicyo kintu Oya, badushinja. ikintu Mamadou Sy ntabwo arusha Ntacyo arusha Mbawoma. uyu mwataka wa Bugesera, aramurusha APR yasezereye. Oya Kazu, tukiri no kuri Bya APR. bintu. Inkoko n'ifi, bya bintu arusha imbaraga Mamadou Sy. Kazu, Byaba nisugira ngo bapfa kumwaka umupira. turetse no kuva wenda turebye Ariko kubera ko- abataka bo mu yandi makipe, nta n'ikintu arusha Mbawoma wakina ngo uriya mwanya. Mbawoma nuko abanekaneka, ariko Mbawoma yatsinze ibitego 15. Ni ukuvuga ngo uyu munsi Ese Mamadou Sy afite umutoza mu bakinnyi bake b'abanyamahanga bakwiriye kubona umwanya n'abari bahasanzwe. Uvuze ngo urakinisha abanyarwanda, ngiye ku bwanjye ni umuzamu Paveri, n'ubundi yari ahari umwaka ushize. 2 Kagege ntacyo bitwaye, 3 Claude, 4 5 Clement na Yunusu. Ngiye ku bwanjye kuri APR ishaka igikombe cya shampiyona. 6 ni Tadei Rwanga yarahasanzwe, 8 ni Ruboneka ku bwanjye, 10 Ramadhan. Uvuga ngo yakiniye yabuze, oya. Uruhande rumwe Gilbert. Uruhande rumwe nawe utomboza nshatse namushyira ku ruhande rwose. Ngashyiramo Tuguma. Nkashyira Arsene. Arsene. Nawe ni ikindi kibazo. None se ahozaho? Nicyo kibazo Ejo nyine. mbonye Gilbert barafinda. Bose ni kimwe, reka mbyite gutyo. Turebe kuvuga ngo barafinda ngo w'umuwinga ngo w'amavubi. None se uwo muwinga udahozaho? Barafinda ameze nka Uyu munsi Sugira. imibare Ruboneka iramuvugira, niyo mpamvu ushyira ku 8. Imibare iravugira barafinda. Nahashyira Arsene. 7 Muzungu. 9 Mbawoma. Mbawoma icyo ashaka mugezeho imipira. Ahasigaye mu mazi byo gutsinda. Niyo yabahumirije. Yatera mu izamu. Dusibe iki kintu cyo kuvuga ngo Dauda, ngo Lamin Ba. Niba Dauda utakina gatandatu waguriwe, icara, Rwanga arakurusha. Ku munani sinemera ko wicaza Ruboneka. Ruboneka ashobora gukina iminota 120, uri bukine neza 60, 60 isigara usigara utembera, umutoza ntiyabyemera. Niyo ushaka kwereka rero, navuze ngo ndavuga amagambo aryana n'abanyumva bari injawuro, bahemukiye ikipe ya APR cyane, bahemukira n'umupira mu Rwanda muri rusange.